Sagande gusa. Mari gushikayo bari bamaze. Ni nkaho mutaziranye. Ni nkaho muhuriya. Mari gukina ngo habe mu muhango. Habe ni sengaga ni ure uko sengaho bantu teste. Okay, reka nshire kuri ndaba ndaza kwandika nyandike tuye nyandika gute start I think ingini ntuze finale yande na Arizona Youth andika Phoenix Arizona Youth saka ni Phoenix Arizona Youth Phoenix Arizona Youth saka Phoenix Youth final kandi gakuriya uzikindiga nakira gitaramatiko zinani tayi ni tayiro ayo bwiyo ngiyo ni mugira gutyo manze muri ko ari ikwiriye sisa kuko andika Phoenix Mulenge ndashaka cy'abanyamurenge nta muzoyire Mulenge bari kwarere Phoenix Youth cyangwa Phoenix Mulenge Phoenix yari yihingiye cyangwa atahita mushaka yose mugire mu Kanyamurenge mureke mbabwira amakuru Youth Mulenge titre mugire Kanyamurenge kumeza Phoenix Youth Kanyamurenge amarushanwa y'abanyamurenge muri Arizona yose urubyiruko finale oya yari tara yari rindiye saa 12 y'urubyiruko se kandi twanga naza ariko ibihugu bizotwereka i Burundi kera wono na Rutarasi ko muri 2000 nigeze kare muri 2022 habaga umupira ara mu Ngagara biracitse finale y'urubyiruko hari hatego abanyamurenge muri Arizona Phoenix tahite bayindende kera bayindende cyane y'urubyiruko rwa Phoenix iyo tahite ni ndende muraza kwihindura muri uraza kwihindura ko nani rwa Phoenix okay gira bakita genda hangaha yeah team yani hariho final ya Frank and Kadogo team Frank nta kibazo turakoresha and Frank na Muragwa Frank na gira na Kadogo gusa uzura abantu bagise Kadogo This is Kadogo. Okay, done. salama yambo ni wese kabumbu training team ngeni bagaragaraye Oye ntagire kiragaragara yakiye ya nenge. Reka nde. Ariko nyine racage. Iyo ninde? Reka turebe umvikana amajoriti yanjye. Shimo twasinogaza umupira. Sinogaza umupira. Oya yukoresha utu interview. Yeah. Go live. noneho sinzi ko bigiye kuja live umupira gusa ariko ninde wogeze none mugiye kuja kuri live nje ntarafata n'amakuru n'abantu turabanza bino tubiri dukoreshe
hanoga umupira washushe aragufata baratsinze umupira Bravo MC. Yama. Kadogo kugakora ndatinya. Biranye na mikoro no kwigengesera. yewe muzana ntakamakugana hanze urubosha twabaye umuguto wataye gitaramo batara Kivuyemo dore kwamavuga ati kivuyemo gutya mvuye kugata none kuwaje n'umupira narinje kureba twarapiga abasore bo muri bo mu korari n'abatara mu korari wasanze abakorari Izo ndiko nshaka. Ikiya mai rafunze. oya nimugire mwe twegerane kandi hano wakoresha ikigema Oya higo ngafunze. wavuze mu mutima urakunze ari ndabanza barabatsinda imyuka niye bayifite Iramaze fate kamera kuko uyu nguyu ni kanani none hano uko nuko hano ntabwo twakumva anga tuko urumva kuri ito microphone ndi gufata irafata hose bitewe n'iki okay fungura yanje man irafunguye kamvuge numve ko nyumva we niyiba ikora hano none we kugira ngo amenye nyine ko hawo muraho neza yanje itonde Dudu journaliste itonde suzuma journaliste Dudu iri inyuma gato inyuma turakoresha kamera rero iyo ngiye ngiye uramerekeza ndagwerekeza je ngiye guhagarara hari imbere no iyi ngiye umugozi wo reka nkore kwereka umugozi uzohamagara umuntu wogenda kure cyakora no kumushira muri abo mukavuye hano sende mumbwira umuntu mpera aho ninde muri papirere wewe fata zinguru no mugozi wa nguru no mugozi niko kwiza oya ye niko kwiza okay reka mena amavuta hamagara umutumwe ninde hari biri tanga makuru wa hano twagiye live cyabuze tanga makuru bintu bazo duheze incyama ninda yateguye tugasaba umuntu amakuru kuraje kumwita oya ina yene reka nkwereke hereza uyu ugiye kudushira naye meze bite ni sawa ushaka kwibwira abadukurikiye ibintu n'indabizi twambariye ikuzo kuri YouTube bimeze bite kuri uyu mugoroba oya no kudusuhuza bisanzwe bimeze bite ni sawa kuri mikabutura ari ku cyumweru bimeze bite naje na dufite match nta gitaramo gihari oya igitaramo cyabereye hano uyu munsi hari ikihe gitaramo uyu munsi uyu munsi hari igitaramo cyo gukina kabumbu hanyuma murakina ko twambaye ndabona wambaye jezi nziza cyane uri umufana wa Chelsea oya nta n'umufana wa Chelsea iyi ni yanjye ngira tunge n'umufana wa Man U na Real hanyuma ko ndeba abantu ari benshi hano bimeze bite watubwira mu ncamake umupira uri hano n'umupira uhuza abandi n'abandi mbese match imeze ite akabumbu kameze gati kuri uyu munsi mu by'ukuri uyu munsi ni umunsi udasanzwe mu bigaragara ni umunsi udasanzwe kubera ko twahuje ibikorwa n'urubyiruko muri community yacu bahuje abantu basanzwe bakina abantu batumenyereye twebwe nk'abaririmbyi ariko twiyuze nabo mu by'ukuri intego nyamukuru y'ibi bintu harimo ivugabutumwa cyane kubera ko twaje kwihuza n'aba bavandimwe kugira ngo dusabane mu busabane bw'urubyiruko ntihabe urubyiruko rwo mu ikanisa gusa ngo habe n'urundi rwo mu kibuga noneho turavanga ariko ntabwo turi gukina twese twafashe abaririmbyi
babakozemo amakipe abiri abantu baraza kureba match yabo mu kanya hakaba na match indi igiye gutangira y'abakinnyi basanzwe rero mu by'ukuri intego ni ukugira ngo dusabane nk'urubyiruko rwa community yacu rwose ruri hano muri Phoenix. Ni ukuvuga ngo ni community yanyu mwigabuye mu bice bibiri ariko si ukuvuga ngo ni amakipe atandukanye. Oya ntabwo ari amakipe atandukanye ni urubyiruko rwa Phoenix bagiye bakoramo amakipe agiye atandukanye. Birumvikana ariko muri urwo rubyiruko nawe ufite igice uherereyemo ikipe yawe ubwo ni iyihe hari amazina byibiza mwese amakipe? Nta mazina bayihaye bagiye bafata abawushi mbese n'ubusabane yana abawushi leader ikipe yanjye abantu bagiye babona ku mafishe yanjye na Bonke hakaba n'ikipe ya Kadogo Eric na Felix none bagiye baduha abaririmbyi bagenzi bacu tugenda tuyobora nayo matima abiri yarakinyejo uyu munsi arongera kine kuko nabangaba bakinye amakipe abiri abatsinze bagiye kongera bahure finale natwe rero uyu munsi turakina finale abatsinda bahabwa ibihembo. Hanyuma wewe ubwo nukuvuga ngo ugiye gukina na Kadogo hari Frank na Kadogo kuri uyu munsi ari bafite hanyuma akaba na Bonke na Murago ari Felix turi mu ikipe imwe na Bonke na Murago ari mu ikipe imwe na Kadogo. Ubwo nukuvuga ngo ikipe ya ufana turavuga ngo ni ikipe ya Frank na Frank nande na Bonke hanyuma Murago nawe akaba na Kadogo. Ubwo niyo finale tugiye kureba niyo finale mugiye kureba mukanye hanyuma wewe uratekereza ko haza kubiki intsinzi yaza kuja kwanda kuri mugoroba? Of course turatsinda ariko mu kibuga habamo ibintu byinshi bitandukanye twese dukeneye gutsinda nabo bakeneye gutsinda so turabimenyera mu kibuga byose ariko abantu bose ndabaha amahirwe bivanye na matches ejo abantu bose turabaha amahirwe. Murabaha amahirwe murakoze cyane yego reka rero tubifuriza namwe amahirwe murakoze cyane ngiye kwabo niko umwana bimeze bite nico dushaka harya mwarabyaye tugende oya nta kibazo hano rwose na mahoro feel free na mahoro bimeze bite turaho na mahoro twiteguye tubamenyereye cyane mu gitaramo ku cyumweru bimeze bite igitaramo cimukiye hano cyose twakizanye hano kabisa ninde ugiye kubwiriza n'abakinyi batandukanye bagiye gutanga ubutumwa mu buryo bw'akabumbu ngaho tubwire ishusho yabyo bimeze bite byifashe bite? Bimeze neza impande zose turiteguye urebye kabisa bimeze neza nta kibazo cyane. Iyo uvuga ngo impande zombi zimeze neza ubwo urashaka kuvuga impande uruhande rwande n'urwande? Ni ukuvuga ngo abejo twarabatsinze abuvuga ngo bijo n'ibande ba Frank twarabatsinze none baje barakaye urumva ko biteguye nabo cyane kandi natwe uko twari tumeze ejo byarushijeho. Urashaka kumva ayo makuru neza mwatsinze ba Frank ivuga ngo mwatsinze ba Frank mwebwe nabandi bo ni Frank bo nabandi ni ukuvuga ngo Frank afite timu yiwe ari kumwe na Bonke hanyuma nanje na Murago Felix ikipe yawe rero ejo nibwo twakinye tubatsinda 2-1 izo 2 nisho babitsinze nari kuri nimero 9 asante uyu munsi niho finale niyo mbese nibyo iri bikemure impaka hagati y'amakipe abiri. Frank yarahiye ngo finale ni finale mukanya ngo turaza kubona Frank tutazi mu kibuga ntawe uzimenya oya ntabwo ariko mu kibuga ntawe uzimenya twobatsinda cyangwa se bakadutsinda Okay gira rero icubwira abandi bantu ufite abafana hano benshi coach wacu hano ngo uze kumubaza nawe ameze neza cyane murakoze nawe murakoze Imana bamugisha amen. Ariko hari kinama muri hano nawe aratubwira oya uratubwira ko umupira umeze kamera kira kuri gari bari live care oya uratubwira ijambo rimwe gusa hano Kadogo yaratubwiye ngo ejo yarisha abantu ejo amakuru dufite ariko muzi ukuri ukureba urasa nk'uwafana Frank kubera iki fana Frank kunda kureba mu maso ni kuri Fernando ndi gufana umugabo wawe ko mbona wambaye ubururu kandi Frank nawe yambaye ubururu I don't know n'intebe wicayeho ni ubururu ntago twaplaninza ama caliber it's deep jewe ndi kumwe n'umugabo wanje muri team uramufana noneho cyane ko mbona usa n'umuntu ufite ubwoba no turatwara igikombe muragitwara hazerebe sure cyane bwira abandi bafana rero bagenzi bawe nabo bafite nk'ubwoba uri gufana Frank their team afite
This is the only team. Felix and my husband. It's the only team. Oh wow. Aho ni sawa kabisa. Murakoze cyane. Reka tubifurize rero amahirwe masa. Thank you. Asante. Reka twegere rero amakipe nkuko mubiza afite abatoza. Reka twegere mutoza hano wa w'ikipe hano araza kutubwira ariko ikipe numvise ngo ni ya Bonke nande. No, hari ikipe ya Kadogo. Hakaba ni Namuragwa bafatanyije. Nanje. Ubwo wowe uri kocha wande? Wa Kadogo na Muragwa. N'abandi bose. Oya sinyifata murayifatira kugira ngo mbashe kuvuga neza. Nisanzuye. Birumvikana. Ejo bandu duhere kuri match. Ya, bandu here kuri match ejo zagenze. Match ejo Frank na Bonke bari bafite ibikazo byinshi. Ariko nta musaruro wabo twabonye. Twarategereje ngo umusaruro turawubura. Cyane twarane ejo yari yaje yambaye none kubera ubwo yambaye itisi kugira ngo yaje yakubise mu itisi yahinduye ibyo yari yambaye kubera ko yatinye. Abakinyi batangiye gutinya sinzi impamvu mubagarure mubabwire ko ari umukino wa gishuti. Umupira ugiye gutangira reka tuze kugarukaho neza tuye dukuri kino match igiye kuba bwa mbere hanyuma noneho muri mita turaza kugarukaho neza mutubwire uburyo muri kuri umupira n'uburyo nico mwiteguye muri kakabumwe. Murakoze cyane. Amahirwe masa coach. Merci. Nangiye kubona iraryoshye. Komeza gwawoge. Komeza amakuru ga. Kandi mwatwaye kamera. Oya komeza wowe uvuga gusa kutumva. Oya wowe komeza. Ejo timu Kadogo natsinze timu Frank igitego Bariya wembi no kubaganira siko ndetse n'abaganira nawe oya ba editingira hano oya editinga agira none urashaka ngo bigende iyi ni live urongeza ikibazo sinzi kuvuga ko nari kuvuga akagufata ubereka ko amazina yawe. Okay. Iriya ni timu ya Thierry na timu ya Ghost. Na timu Ya Ghost. Ghosta. Ghost. Iyo ni izina ry'amahanga. Utarabaye mu mahanga ntiyomenye byari. Timu ya Ghost na timu ya Thierry. Turatangiye umukino. wino Umukino watangiye. Murampe singi. Se wakoga sinzobaganga iki. Kopera biriko gatatu. Watari live. Mukino urakomeje. Iyi ni timu ya Ghost. Timu ya Ghost. Nyine barukina Ghost. Timu Thierry. Timu Thierry na timu Ghost. Timu Merci. Thierry et Merci. Na timu Ghost et Gasongo. Gasongo. Iyi irimo ni Gasongo na Merci. Iyi iri hano? Ni Thierry na Merci. Iyi ni Ghost. Ghost Gasongo. Ndagira ngo uzigize ni timu Merci na timu Ghost. Urumva kandi wose kagwabo. Ni naka na naka. Uzo bintu ko byabivuna tuvuga abantu. Ariko ushaka kuvuga. Oya. Iyi ngiyi ni hava rero. Yego. ya wowe Kwagiye. abatwumva n'abatureba imatigi kuba ni yawe ariko nuko mubona iyi ni stade turi kuri stade ya Phoenix aho abasore b'abanyamurenge bateranye turi kuri tournament yateguwe n'urubyiruko rwa Arizona abasore bayobowe na Tata Kabogora ka president w'urubyiruko rwa hano muri Arizona noneho yabonye ko
agomba guhuza abasore atitaye mu ruhande wenda baba baherereyemo. Yego. Hari abakunda ibisirimba, hari abakunda kabumbu, hari abakunda n'imyidagaduro itandukanye zose, ariko noneho kugira ngo abahuze bose. Ndabona umupira watangiye, reka rero tuze kurebera hamwe, turakomeza nyine dukurikira umupira tunababwira n'amakuru. Yego. Noneho kubwo guhuza abasore bose biyumve hamwe batitandukanyije kubera aho baherereye. Timu Gasongo irakomeje. Kuri uyu mwanya rero iyi timu duha tubona live ni timu Gasongo na Ghost ihaye ikina na timu ya Thierry, donc captain Thierry intu bimeze neza cyane. Timu Gasongo irakomeje. Okay, so kaza iyi ngiyi nishobora kuzana kantu hirya kubera itambaye kariya na Ghost timu Thierry na timu Ghost turabona bimeze neza hano kuri stade ya Phoenix. hanyuma rero biramutwe tangi sinzi amazina yabo nicyo gihe. uzoza uvuga Yego Gasongo actually bari kwihenza ahubwo mu marangi y'amajezi iriya yambaye icyatsi kibisi niyo ya Gasongo na nimero 30 aha nimero 6 yambaye ubururu. Merci 14 aha mugenzi we 22 tata. Merci. Rero abatsinda bose n'abana bacu jengeye kwitandukanya yagenda iri aje nitandukanye n'uyu hano. urabona gute match imeze neza cyane, mu bigaragara byo imeze neza cyane. harimo abahungu bo mu cyiciro cya mbere. Yego nimero 12 arawurengeje. Nimero 12 arawurengeje. Ikiravugira iruhande intiwe niri baramwumva nari mu arawurengeje nimero 12 ugiye mu baturanyi twongere kugeza mu baturanyi ugarukira hano hagufi. Kibuga kiracoye neza mu kirebe. Nizo takundi takindi Gasongo nimero 20 na kangahe. Aha arawurengeje ikosa ku ruhande rwa Ghost umupira urarenze bawuhaye Ranzman ntago birebye ariko umupira warenze. Umupira urarenze. Kongera tubibutse ko hari n'abasaza bari inyuma bafite gukina barimo bamuzima hariya, turaza kureba umupira wabo nyuma. Uyu mupira urabona gutemi? Uyu mupira ndabona aza kubonekamo ibitego byinshi. Biraba byinshi kabisa. Ibitego ni byinshi cyangwe habemo biki. Kuko abasore baraziranye. Abasore bose banganya imbaraga. Uburebure nibwo batanganya ariko igihagararo barakiresha. Kweri kabisa. n'abatoza bafite kwiga umukino. Urabona kugira ngo utewinjana ikipe biragoye. Nibyo kabisa. Coach ayibona gute? Ari baravuga hano ngo batinze gutsindana. Wowe urayibona gute nk'umutoza wabigize? Baracyari ko biganaho, niyo mpamvu bafite baracyari ko bumvanaho bukeya. Haraza kubonekamo ibitego byinshi
mu wundi mwanya. Biragaragara ko ikipe Gasongo yatatse cyane ariko Thierry nawe urebye afite abakinnyi beza. Thierry yakinyeje defensive cyane ari baradefanda cyane ariko byo nabyo nije tactique umupira warenze nimero 30 agiye kutera indani wabonye urabona ni pass ko Eric adishobora umupira yeah aguye hasi bamukubise iyombo yihangane niko mukabumva bimeze bamukubise iyombo ariko none yakubise iyombo nakabumva mutwereke umupira biragaragara ko tumaze gukomera dufite abanyamahanga batandukanye mu makipe yacu. reka aje kumureba ariko muturi utangiye kuryoha wabonye ko umupira watangiye gufungura ndaje amakipe yombi yatangiye gufungura umupira yego urabona kwizamu umupira ongera nanone ukabona umupira ugeze hirya hariya muzungu w'umunyamurenge karakina neza cyane muzungu w'umunyabyinshi karakina neza n'abandi bose bazi abazungu badukikije umupira biragaragara ko utangiye kuryoha igitego kiranutseho kiranutse nta guhumura kiranutse ni ikinyamurenge ndani yego nta kibazo igitego kiranutse kirahumuye kinyamurenge kigoya kiranutse ari imbere turumva umwotsi unuka umupira utangiye kumera neza umupira turamuganura araza gukina mu kanya muri timu y'abayumbe n'ibikunda iyo ni pasi kabisa y'umukinnyi ntakosa oya cyane akinye neza cyane none wasanga mugenzi we yajyari ikosa rwose oya ibira Fidel sinzi impamvu ashaka kwemeza ikosa atari ikosa ntabwo ari ikosa Fidel wakinye umupira ariko rirasi ikosa rwose amakosa asariya turabizeye abarbitre turabizeye cyane hariya niyo ikosa abantu iyo bananiwe bazavuga ngo kubera ariko ndakubera baratwihorera ariko hariya bamukozeho gusa yikubitishije hasi kera bamuhaye ikosa oya nta kibazo rwose hari abakinnyi tugiye gukinisha mu kanya mudasanzwe mumenyereye kandi ziriya yarizi amapenaliti meza bateri ari muri Arsenal ushaka gukoraho gato kavuza induri ko niko bimeze kabisa igitego igitego
iriya yari kufa nziza cyane Espoir nimero 8 nabi cyane amuca muri nimero 8 igitego cyiza cyane igitego cyiza